biragenda gukira agishiramo melodie amese mbwa twancane twancene twagiye kabisa byari birenze ata nankoma n'uyumvuza mbako yanango bise bya danger ya bitugira no no we abiri yari bifashe serious more than me nyine kamugara nkubona we nyine yipanza kazi nkavuga wow ngera ni nanze ku mufosa ko numva ari kubeshya nkatangira mu handa ndi kuzenga amara amazo ndi kurengo no abantu bagatambaza ngo boye ikingore no iyo nantanga impamvu mvuga atari impamvu z'abana wumvaga nyine ngo ngo banyirukanye ku ishuri cyangwa se ibyo gatama ngo indirimbo ngo ndi gukora indirimbo dizera afite umukunzi se umusheri no more drama no more capote honye rya bunyama niba nzabimbwa hababaje mama maza majoro 40 naryama what if all with is so ye ari we niyo bosco yari imbya mwituruji what if all with inshuti ari whole chemba kana kawe buri munsi oh yeah impamvu mbikubajije Hinduk. Actually, mungu ukunjia mbivona. Abanu nini ba tujaza mjejo kuchesinga cloud chani, nukupa doshusha chani, nukupa dufta mamunda tando kani. Undi mbiro sanga kumunumana tafu. Ari kamezi. Undi wana avuga chani, ari kamezi. Ari kungu wajun tafuka, junga ngasa kuzai, junga jira kute. Nubu dodo jira mavabe tando kani. Surusho agukuna ni chani, nukupa una chiri tonda. Kani sometime you jira jira kushaka vibes umono. Ufite vibe ugatuje kushaka na Caroline ufite vibe none ejo none za vibe za kandi ukabudashaka ushaka kuri muaye ndashaka no ukabugize batatu ni kuryo bigenda bigenda nese ubwo ibyo bintu kazumva bizarangira ryari bizarangira nyine uzajya ukomeza uhinduranye uhinduranye mpaka ubwo naza makaje ubwo tuzongera gutaha bikomeje gutyo oya twazitaha ushaka gukundana n'uko gatatu ugakoramo n'umwe ubukwe
abandi nababiri ni umwe mboni mukora ubukwe bagakomeza no ubwo se Nabwo mugakomezanya cyangwa bashaka gukomezanya babishye babigeme batabyemera ugashaka abandi nyine ukafite umugore w'urugo ukafite nabandi n'isi byo bintu mane bawumva bibi nako ndikubikunda nako bikuye pe ariko we got to believe in reality tugomba kwivizira muri reality nako twabigenza tu nako ngeneza muri reality bya danje tukaba tugomba kumenya uko nini meza apana kuvuga ngo biri right ya biri wrong niko bibimeze niko bimeze ni he sigeze none se wakora yeah that's right black nigga kwetu we ita black nigga I'm a black and I'm proud of it and I'm a blessed nyine kandi black yego tu ikindi nyine hari ibintu byinshi nyine izina ryavuye kugira ngo uryite black nigga kono nise black nigga ubundi biri nyine abantu bagenda bakunda kunsereza ngo ndi igikara rwese uri igikara manago mbibona yego uri igikara ndi kubona dusa oya naguri igikara cyane nkuko uri kubivuga ngende igikara byatahe ndi igikara tu ndi igikara no kuvuga ngo nyine natangiye nyine abantu bambwaga ngo ndi igikara n'iki none ubundi nyine none ko ngenda ngo mbona birarenza ahubwo tu kubona nyine ni byatanze no no usanga nta n'umuntu ufite iryo zina ndavuga remi koma sa black nigga yeah so matari keza nyine keza byatari niko katumye ubafata ah ntabwo nabafashe no warabafashe nuko warabafashe ahubwo cyane $10 ni muntu ki ku muntu utamuzi ku muntu umubonye ku bwambere cyangwa ibwire nk'umufana wawe kuba uhora kubona mu ndirimbo uhora kubona akaba ngiye ngira abantu babiri muri ngiye $10 n'undi usa design artist umu entertainer undi n'umusanzu ushaka kumenya wowe umu artist ah kubera ko twica uyu ngwi twica nyanga hana bayi aka kanya ni wanyawe oya umu artist yeah okay tubwire uwo turi kubona hano ugiye guhita ubishaka byose nakubwiye ntoranya bo eh ntoranye kabwira umu artist eh nuvuga ngo $10 ni umuhanzi cyane muri real life ye ni umuhanzi muri byose akaba agenda no ku ndangagaciro z'abanyarwanda yego akaba nyine $10 ngiye nkunda ndifana nkunda gukora art yanjye ntabwo ngendera ku bantu ngo baje gushaka iki ngo gukunda iki oya ahubwo ngewe ibyo ngewe ndi kwiyumvamo ndabibakundisha that's what I believe ikindi nyine mfite imyaka ndatanga 20 kwa 11 November kuri eshanu abakunzi banjye bazanyuriza gift ego kuziza byakiri karemani ego nyine mbese tukiri mu kwa kari n'ubwo kuratangira kwa kari ngo usabira buri kugira ngo asa meza ngai baza meza abura kugira ngo mbese yabigeye ariko nanjye no sindabizi ko uzama interview mbivuze nyine in case okay twagiye yo rero mfite ababyeyi bombi ariko bose ntabwo tubahana bana mama wanjye gusa akishanye nawe ntabwo tubana ariko niwe tukiri kumwe niwe hari ku mubana mvukamo ndi wa kabiri mu bana bane umukobwa wenyine n'umwe nawe imfura ndunza mugurikiye tu petit frère tubiri tukadukurikira that's what I can say narangije amashuri abanza n'ayisumbuye ya nikunda afrobeat ndayikunda nyine nyigira shiritu ni ikihe kintu abantu bajya bakwibeshyaho azi ko nkoresha drugs cyane ndabizi bazi ko ndi n'umuraperi cyane okay aha ngaha hari ibibazo bibiri kubera iki umuntu ashobora kukubona agatekereza ko ukoresha drugs okay uko njye mbikeka ni ukubera swag zanjye mbana te poketi gahiri nako kajya kava ku gutwi banamba city boy ku mutwi ya maclaves nyine babona bitabiri normal nyine hari that's what I guess nako business ariko nyine niko hari babibona bazi ko nyine abantu bose bafite swag babazi ko nibo dutera gashati gutambara gashati gate ipass ngo gushe na coordinator kama waves ngo natebeze nako ukoresha drugs so that nyine yuko mbikeka tu okay ikindi udirimba ihenjana ngo ndo artist muri rusange ntago ngira remit ariko nahisemo afro dancehall ariko I call it afro anger nazanye njyana yanjye twa afro anger
ishobora kurimba afrobeat uno reka ngo mikusobanurire abantu bazi ko umuntu urimba afrobeat cyangwa se uririmba akwiye guhita azavuga ngo ndagukunda malayika love you like I can do it ukumva I can also do it but nyine ngiye nahisemo kuza ndi unique hari ukuntu uza mwihari ko warubizi iri ku mahanga udafite mwihari ko nta kintu uri kuvuga yego So rero nazanye kuntu ushaka kuririmba ibindi bintu about reality cyangwa hustle muri afrobeat abantu bahita bavuga tugo ni hip hop ubwo ubwo gutaririmba urukundo ubwo ni hip hop sha ariko abantu bose baririmba afrobeat nago baririmba urukundo mu Rwanda aho biri hari mu Rwanda nyine abantu uraririmba urukundo nyine bimeze nk'ibintu bambitsakanye imitaka nago ari ngumbwa okay ubwo wowe ukora injyana yawe yihariye ya afro anga Mu buzima bwawe hari mama wenyine hari indirimbo iherutse gusa niyo iri latest ego itwa stepfather ifite aho ihuriye n'ubuzima bwawe yego novango actually family nyine njewe nago mfite stepfather aya biriya nago mfite stepfather ariko ahubwo when the story naririmbye na yishyize kuri stepfather ariko actually my real father ntabwo twumvikana bikomeza nyine ntabwo twumvikana ari okay wenda nasanga atari nanjye mwiza nge ngo ntabwo ari umuntu mwiza kandi ariko nyine ntabwo turi no mu up no mu buri kuri side digitali yanjye tuba turi ku turi opposite yeah so rero inabonye expression ariko nyine ntabwo ndano ni guhita uzanya amaranga mutima mu kazi ntabwo ari fresh imitangira ahubwo gute umuntu yavugana no stepfather ko umuntu kivyandiye gukora stepfather nuko burara no malayika dukura ibintu byose byabaga ari mukadata ego nandi umuntu afite indirimbo yitwa mukadata n'ama movies ibintu byose kandi njye mu buzima busanzwe in real life mujoga kunyine ko ndi ku ruhande rw'abameri bya dandi ego ndavuga atari ko why kuna creativity bikuzamo na uniqueness wabaye kutumura tarima no kuna kuzina ama stories y'abantu afite ama step father bagiye babakina boro z'ubufu tutaririmba nyine uno about step father tukavuga kari buri wrong ngo bibona nene n'uko ngo ndirumba kanavie ubwo rero uzi ukuntu ubwo narinzi Diestora
Narinzi ko nyine iriya ndirimbo nyine narimbizi ko ari true story. Ako narinzi ko ufite ubwo step father. Aya. Ari we nyine uburi kujya. Kuko okay, komeza. Aya, kuko. Oh yes. No. Niki aprendi te muri bana. Nago twibana. Okay, nani ndano ndi kuyumvana n'umuntu aravuga ngo akuye umwana afite umujinya stepfather wiwe ngo siko bashobora guhura ngo akanamurasa ngo kubera nyine ngo ishaza yumvaga umufitiye muri iriya ndirimbo yo ndimo ndakora ati yanyine komeza njye deepa byahatari ku buryo nyine ushaka bwa this that I broken cyangwa nyine ukumva ni ibintu birenze. That's great job on me, congratulations on me. Birarenze. Okay, ubwo idea ya turutse aho ngaho kuvuga ati ndi kubona abantu benshi baririmbye kuba stepmother n'abaki ngiye ka ndirimbe ko ni facts nyinshi zatumye nkuri ya boro nkuko nazi gusobanuriye harimo no kuba nyina harakanoso gato ku mupfada akazamo nuko nyine like ndumufana wa mail akazamo nuko nyine ntumvisha abantu benshi baradisinza ba mail bya danje nsankuza ko mbana nabavuganira muri art yanjye muri artwork yanjye nyine ni ibintu byinshi bigira inspiration kugyango uzana ikintu cyuzuye imaze igihe kingana tusotse asomo ndabizi nyine byumwana gatatu cyangwa ikwezi. Hagati y'ibyumweru bitatu n'ukwezi wabonye abantu barayakiriye gute bitewe n'ukuntu nyine twabonaga nanjye personally ni yo ya mbere numvise nyine bari kuvuga ku mubyeyi w'umupapa niyo ya mbere wabonye abantu barayakiriye gute abantu ntabwo bayakiriye nabi usibye ko bitabuminze cyane ngo bibe ubukwe ariko ntabwo bayakiriye nabi bitewe n'uko buri kintu gishyashya buri gihe cyagora nyine guhita gipenetrantinga tu ariko nyine abantu barayikunze abantu bayikunze nubwo ari bakeya ariko bo barayikunda pe abayikunze barayikunda bya hadanje barayikunda ku buryo nyine hari umuntu unyoheza voice note ari kurira mana akambwira Imana uranzis turaziranye muziyes imeze bitese akambwira cyahoze thank you cyangwa umuntu agahita yandikira nka message ya lyrics yose kuva ku gitabo cya mbere kugera ku cyanyuma agahita ambwira urarenze man ndagufana bivuye ku mutima nyine nkabona ni byiza ndi kugira abakunzi cyane kuruta abafana kandi ndasora umwanda. Ubifata ute kwakira ama compliments ku bantu ubona ibintu nyine ukora babyishimiye ubona nyine kuri wowe wawumva ni noheri kabisa ni noheri mpita nsubira muri studio ngo making ibindi bintu byinshi yabana bari bonane. Nuhe mufana cyangwa umukunzi wa katumwe umukunzi wigeze guhura nawe cyangwa wigeze kumva wenda bamukubwira ukumva nyine birarenze kumva ni byatanje oya nuko nyine nuko wenda ikintu ni benshi byatangiye ngira oya wa wundi wavuze uwo nakibagirwa reka ngwe uwo nakibagirwa numero wo muri Kenya ndashara ariko ubwo ni umunyarwanda wa Kinyarwanda no ugibira muri Kenya ko yanyoreje na do abamere burya bumva imiziki ya diaspora nusiza si issues abamere yeah that's why rero yanyoheje na do arambwira mana barenze bya danje kandi ni umumero ukuze cyane arangije arambwira ati reka nyine ngire itafani cyangwa ku muziki wawe yewe kabisa thank you yankoze ku mutima niwe nakibuka nyine kuko abandi bose nabo bararenze ariko ntabwo mba ntekereza ko nk'umumero ukuze bya danje ushobora kumva nka artwork yanjye umuziki wawe akavuga ati ewani uyu muntu nyine ku buryo avuga ati ndashaka na nimero ze mwohereze n'amafaranga mvuga ati ewani ahangaha yakwandikiye kuri Instagram. Diaspora tukuzi uri umwe mu bahanzi tuzi bandika kandi neza ndetse cyane. That's my talent, golden one. Fuka thank you ariko. Thank you. Thank you. Appreciate. Wandika neza. Thank you. Abantu baribaza. Okay, banza umbwire. Nk'imizi nk'indirimbo umaze kwandika cyangwa gufatanya n'abantu kwandika nk'abahanzi umaze gufasha kwandika. Benshi ni benshi mama na credit thank you for them bakuru banje benshi nabafashije wenda nka Kevin Kade to him Davis D Pasquisito Element ya bangabo nibo abandi bo nago abamenye ubuse mubwiye ngo CDG wamumenya nyine CDG nago
around 2000 you're like ndikugerageza kugira abantu zi ndigeze kugira abantu zi n'abandi bajibaji banje bono ndo bajibanje no byihariye basica mwai basica like va permanento permanento nyine naba n'abantu benshi ariko ndikugerageza kugira abo buzito nje maze kwandika indirimbo zigira ngo mu gihumbi kuba naba igihumbi watangiye kwandika ryari tangiye kwandika 2015 Nashuna gata ni gama gata. Kwa ni kani man? Ee ni na yon talent vite kushakuri di mbabudi. Ee. Ee wanda wili wizi kona rumuri di mjimu hizi aliko vite nuto rui tima na watani. Wili yese usho wala kuri nchua wala kugiri chino kuri charu na kuga ito chandi kwa honyine bibi. Jeko. Ee kanda liko kazi mwara. Nuku chandi kwa kusha chango wachi vuga. Actually anu kwenye mfata fo, nge mfata mumutku. Ee. Bula talent natanji la njero nje njini muto ya. Hata muziki wa zamani wa hanzi nungu nda nyine nushakumva ndirimbo ubwo muri class yari umuhanga wapi kandi mukanya ari kutubwira bimenyeje ubundi urangiye nari kuzana nandika nuko navuye mu ishuri nyine narirangije like ntizi mutwe yuko nari kuzana nandika indirimbo mu masomo nari kuzazifata ee wari kuzana mu melody nari guhita mu wabe nari kutwabigenda sizi ko twatwandikaga ngo predictable tukayiririmbamo indirimbo yo yange n'amasomo yose n'amanote yose bire yenyekiramo melody nari kuzatsinda ariko byara nyine nabimenye nyuma yine to asubiriza rero nyine ngire nagunara umuhanga n'ari umuswa uteye ikibazo nta nuzu ikintu cyatumaga n'ama wanyuma baze ko ari umuswa uteye ikibazo yego n'ari umuswa ko ryo mama wanjye yarekeye kuza kufata indangamanota yanjye indangamanota ni birte ndi mu gatatu primaire yaraje arasinzira bari guhamagara ategeza ku izina ryawe rigezweho asinzira barahamagara arasinzaga ngo nakora guhamagara ngo Ewa kuvijoji yaravuze ati sinzo nuzonyere ko mwanya wabaye ubira na mama wangira ngo yigize mwanya kumenya mwanya nabaye mbaga ndaje shore rero actually ahubwo ngiye ikintu cyatumanga nabo banyuma nuzaga ikinyarwanda urumva gutandika yo kwandika nyine nawe nuzaga ikinyarwanda cyo gusi nakigishaga nabandi bana kandi ndumuswa mu bindi bintu inkuzi y'inyarwanda nyine ikinyarwanda nari nyizi byadanje so rero none nangira kujya ndirimba utuntu twatu relax nkagira ngo nakaririmba kabandi nzi nibagira ugatubwo ni kose yaba ari yandira gusa nkumva nakaririmba kana uyi hanga batugasingiye so narenga indirimba ariko nyine nyuma kunage nanatse ndirimba ya mbere ndimo gatandatu nibona yinoje bayitaga peti tayoka peti yego nshura gatandatu nibwo nandi zindi biruzura nyine yahita gapeti ndahe nyine nanditse muri za style za biryogo suzi ko ya biryogo babye na mosho ni kari ya style ni kari ni za 2025 ubwo ngo muri zo nje tu le nibwo nandi zindi mambere ngize mu mambere mita nandika indi dirimbo yitwaga n'icyo tumva none unyumvisha umuntu ahita mbwira ko afite talent yo kwandika mita mbigira serie tanjya kwa marwaso nyine yo kwandika tu just like that birakomeza hari abantu bajya bibaza ati se $10 tubona yandikira abantu bafite amazina aremereye tubona a hanging out n'abantu bafite amazina akomeye mu gihugu ariko tukaba tutabona collab ya $10 uretse iyi ngiye gusoka ya kipa uraza kuyitubwira nayo nukubera iki tutakubona mu collaboration y'amazina akomeye kandi ufite connection nawo. Next question ngewe actually nago nkunda ku muntu yazandika inkuru mu kinyamakuru afi myself ko urya nago mbaca ku muntu yandika inkuru mu kinyamakuru ngo wenda tunaka wenda tuvuge wenda nka Kevin Kade Kevin Kade ngo numupeti ngo basaye indirimbo ngari umwana asaye indirimbo na Kevin Kade I don't like that shit. Just the rise, we know group. No, I'm going to be true. Ama collab ariko nyine ndashaka yuko nyine wenda maybe nakora ikintu
cyadanje muri kino gihugu bakabanza kwa 10 dollars 10 dollars nge nyine n'undi bakavuga nyuma bakavuga kubera iki se ahubwo utakwifashisha uwo muntu ngo uzamuke ahubwo I feel myself nzi ko nabikora I can do it ubirializing ndetse biri oya kukubera ko hari abantu bumva babikora kumva nawe wabikora nako kazagira ahantu ukavuga ati eh uzi ko se nari nkeneye buriya uriya muntu kugira nyine angezanga angiye kunega iminsi ariko n'ibindi gira kantu duhe waka na give you guys ntara kubabwira kantu ntarasohora cyangwa ko nasohoye hitamo to ukwera ko watangiye kuri what if kandi barayizi ubwo shyirame yindi nyine batazi no more drama no more kapote ho nyirya bunyama niba nzabimbwa hababaje mama maza majuro mirongo ine naryama Nigabira renze, birasaba ubwenge, nigabira henze, birasaba sente, nigabira teze, birasaba usenge, ubyuke mu gitondo ufata inzira ugende, hehe, baba binywesha udusigara, hehe, bagotewe mu mahari gara, yo, kambaza muri risukari, niba kuna rukuzimu ndi satani. Yeah. Yese itwa nguki kandi. Azo ko icyo ukunda kuvuga kuba Uriya no shaka laughing okay nice challenge okay nendeka kujya high for ngareka kuririmba flow ngareka gucuba maho no kubahiriza block out nendeka gusali kwijuma eh ngajya njya gusenga buri sunday ngajya ngaragara nka madaje Arika n'inshuti tugendana ese n'imiduku ushaka nkajya nkora byose ubunsaba nkajya nkuhereza amafaranga nkareka n'inshuti tugendana basi nibwo uzankunda ga basi nibwo uzankunda ga ese nibyo ukwezi n'izuba nkabiguherezwa bitunga ubuzima bwanjye nkabuguha nkareka no kugusaba kuma basi nibwo uzankunda ga If you understand, you can't be serious. He's a man. As you guess, you went to the sun. Yeah, the Kunshakuri, Kuri Charaka, Najun Tajika, you can't take me to my Kurisivichi. What is it? I go, Charles, just got you to say, what can I do? Well, wait, send it here, Banga. Ndwe hereza nk'aba blower dukuriki tipo uje ukoresha nyine kugiraga ibyara Umukobwa actually wenda muri experience yanjye ntende n'ukuntu bimeze abakobwa nago akunda nyine umuntu ukora ibintu kugira ngo abemeze stop kwemeza ho no we kemeza cyane ahubwo do your thing do you no no budi cyane uje ukivugisha unagiterete bisanzwe nk'aba gist nubona ikuzanamo akantu ko kugira gutya gato itumwihorera komeza ibindi bintu abanze umuhe time umwongera ugaruke mugaye uhongera umutere ni like ibintu hari ukuntu ibintu bitaba urukundo bikaba pressure hari ukuntu agushaka kugukunda ndi ko nabibonye kandi nange nyine birambishaka kumbaho sibyo n'abakobwa umuntu ashaka kujya guhamagara gatandatu ku munsi akakubwiza kugureba buri kanya utabishaka buri munsi gift gigahamukira ku muryango wawe kifuhishwa bita biba pressure kugira ngo bibe urukundo umutera pressure give her some time yeah this left umukunzi umusheri
Nundi wabonaga ndi gipete ariko narihimba kumva urashinuzwe twabavira renze
nari ko nyine wanda buriza gato wandekona mwatangira mu handa ndi kuzenga amara amazo ndi kurengo no no abantu bagatambaza ngo boye kingore no niyo nantanga impamvu uvuga mvuga atari impamvu z'abana wumvaga nyine uvuga ngo banyirukanye ku ishuri cyangwa se ibyo gato ngo indirimbo ngo ndi gukora indirimbo let gute Iyo kintu n'igikintu cyari crazy natangiye muziki ndumwana mfite umutima woroshye. Yeah. Nyine ntago nari kuba gufacing ibintu nyine biba muri industry bya ntago byari nari kupfa kubicana. Ubu ngubu rero bimeze gute ni gute ufacinga ibintu eh muri industry. Ubu experience ya danje mbabaje nicyo n'undi cyo mba expecting ko mbabaze. Ndamuseka nkavuga new it. Ati nigendera tu. Imama mfite n'ama plans menshi. Buriya kugira ngo nzakora ikintu mfite plan. Ka 15. Imwe nkunze tuzakora ikintu sinjya nyizera. Ufite ibindi tu byinshi cyane none dusoza $10 nagira ngo ubwire abantu batukurikiye abakunzi bawe ama projet ufite ama coming projects yawe you know kintu ufitiye abakunzi bawe actually this is our father's time iyi ni igihe cy'umupapa wacu tuba turimo turamubyinira twese turashaka kugira insinzi big time n'abana bamparitse ariko nyuma nawe igihe cye ndikivaho nanjye cyangigize atakizaho konza tansora wa Tiff Remix with keeper and mm-hmm. gonna pass Kizito my role model is crazy is a very short time kabisa iyo ndirimbo niyo nshaka ko tuvugaho iminota mike yadusoza watekereje gute kuyikorera remix watekereje gute kuvuga ati keeper ari we nshyiramo cyane imba ari we wa kwa projinze byagenze gute kugira ngo nago naga ni igitekerezo cyanjye nikiwe namufashije kundimba itwa golo n'umwandikiyeho duhuri twahurije nubwo umwami twaduhuje rero ugifite mfite defo ntashaka kwandika indirimbo abantu bajya ngo ujye ureka ngo kwandika indirimbo ngo z'abandi ngo wandike izawe njya mbona ubwo bukomenti nkavuga njyewe rero nti nashaka kwandika indirimbo z'abantu nzareka kujya kuri studio ko ngira ngo nshaka kuba nicaye ndi kumva hari idea ngize ko indirimbo mpita nyivuga none iyo nyivuze mpita numvishamikiyeho nayo nkayivuga nayo nkahita numvishamikiye bikaranye indirimbo yose inyanditse no gutyo nandika indirimbo nyinshi na kupera ngo twari tuzanye kwahuriye kuri andi muri session ya Golo mpita numvishamo mpita numva story yajyamo mpita numva utu lyrics mpita nyine tumufashaho ubu ndahita nyine ansanga hanze atambwira watu twakashinga up nakindi kindi nayo avuga ni ma pressure kuba tunahura namukuru wanjye kuko no kipa no mba nagiye mari muri gumagoma ari yatsohora ngo ndumwana mara ni like umvaga bimeze gute nyine umvaga bimeze gute gucilinga n'uwo muntu wabona umvaga beshya kuko numvaga beshya kuko ari abantu benshi nkawe bambeshya ibintu bakubwiye tuzakora tuzakoresha mu gitondo tujye kwikoza after soft heart nacyo gendo uriye after white heart twarahuje nyine turi n'ishuti mu buzima busanzwe yego so rero twarahuje turabikora none tujya muri studio urumva ibya ball bya what if ntago ari ibintu mumenyereye kuri kipa tugenda muri studio napinze nakubeshya mvuga se ndakipangira bikira agishyiramo melodi ya mbere asemvuga twanshine twagiye kabisa byari birenze ahita nankoma n'uyumvuza mva ko yanankubise bya danje ya bitubigira none we yabirya bifashe serious more than me nyine yakamugara nkubona we nyine yipanze akazi nkavuga wow ngera ni nanze no kumufosa kuko numvaga ari kubeshya ko mfite n'ama audio menshi y'abaji nyine bazwi mfite mbitse twakoranye ariko tugeze dukomeza projects so urumvaga nawe ari same nta kintu cya danje ariko nyine we yabisa bishyuramo tukora na video mbona ko ari we ari serious nanjye mbita mbifata serious nyine tuyayikora project irarenze bya danje n'imvu zandabura nyine tuza tuyitegure ryari abakunzi bawe nanjye ndimo tuyitegure ryari turi kubyina insinzi neza nzahita ntanga gift yanjye ya congratulations komusaz iwan gutya nyuma neza cyari ya 15 nyine nko muri 17 gutyo muri izo nce tu muri 19 gutyo turayitegereje hanyuma yaho Desola muri rusange yego nyuma yaho bizatugana feedback abanje nyine negura ikindi gihanga feedback cy'ambere bizatugana feedback ariko icyo ndi gupanga nzahita nangira gukora ko ngiye gutangira guhindura vibe cyo guhindura vibe ngiye kuba ndashaka kuba guhana new music new $10 new everything before you know what if nindi bi abakobwa bose mumbabarire rwose n'indirimbo sa nk'ahari yanyumba nzana ibintu byo kuri kwishina mwe ko muzabikonda ndashaka ko turibo kuri ukondo ku muri beza ku mufite ama great day something like that now no new vibes azana nyine tu I hope so ariko biterwa bishano
uhinduka kwa kuna namenye feedback abantu bashaka no guta bakunda biriya cyane nkahita bakoga no njamba gukatira Jeze rakoze kubana natwe namwe rakoze kunyakira byahataye ndishije ko final ranya kiriye yari ndishije na kubwiye ngiye ntubireke bien ntubireke nishimiye cyane kuganira nawe uri umuntu wa danger kandi akomeze kumerezeho mesiki yawe turayikonda Ah, thank you, thank you. Nyine to. Ndambira ndirimbanje kunda dusohoza. Dusohoza indirimbo zawe nkunda ni nyinshi DJ Dora ambira mere ko ya mbere. Aya mbira imwe kunda cyane. Imwe. Ukino uri muri dushe giye no kuryama. Ukinyinyo zirikana. Ahunda. Okay, zira zindi ni kwa kundi izingizi za what if nizi za maybe nizi azindi nyine ziza umuntu akazumva gahita ziparika. Ariko nje yo njya numva nanafite mani muri phone nanabikwereka. Delice. Mhm. Na stepfather. Kwa ko nyine nizo nyine tu na urabizi. Gute ni bikindi. Ngakoze cyane kubana natwe kuri Uptrend TV shows twabazaniye DJ Dora mwari mwaradusabye turi benshi. Hello, follow me. Follow me on Instagram. Igo bwira abantu DJ Dora, DJ Dora. Usanga bihangano Instagram nitwa comedy DJ Dora, manza call me kuti yo DJ Dora bifatanye. Ego. Kuri YouTube ni DS Dollar bisanzwe kuri Snapchat ni Comedy DS Dollar kuri TikTok ni DS Dollar ndumva ari izo ngizo ngoresha nago Twitter ndajya kubera iki actually ntago ndumuntu mwiza mukoresha imboga izo nizo nshoboye ku managing none ntanganza izi nzazijyaho nimbona umuntu ubinkorera kabisa nimbona ibiceri byo kujya mwishyura kabisa okay abantu badukurikira rero bagende ba following DS Dollar mu debe ibihangano bye ndetse nimba utarakanda subscribe kuri Uptrend TV shows please do it liking a video na sharing kugira ngo umuntu ukunda nawe aze kureba ibi bintu byiza wabonye ibigano byacu naho utamwe mukumwe nange Malaika